Ndakuzengurutse, ndakuzi, ibyo ukora byose ndakureba. Ni iki kiguteye ubwoba? Ni iki kiguhangayikishije ko mpari? Ndakugose, ndagukunda, ndagukuye mu byaguhigaga nkuzana hano i Kigali. Ni uko hari ibyo nari nkuhungishije. Humura, hari icyo naguteganyirije kandi kigiye gusohora. Igikundiro ndakiguhaye n'ubwenge. Haguruka mwana wanjye, ntuzongere kurira no kuganya. Yesu! Injira! Utunaniye aho mara iki? Yesu! Imana ikora biradutangaza, ntawabibona uko biri. Gusa icyo nzi ni uko ibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Twagiye, twagiye. Gusa icyo nzi ni uko ibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Urugendo pe, baba we, Yesu we, mbega imyembe we! Kandi ubu wasanga ariyo baguriye ka kana. Ese imyembera yaba data we. I don't want peace. I want problems always. Ngahekome. Kandi ntiri gukoma. Birakureba se? Yesu! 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 Injira! Utunaniye aho mara iki? Ese mabuja, burya ni mwebwe? I am woman too much. Dore uko kangatwa zihishwa. Nyine nari ndi gukoropa. I don't want peace. Mbona imyembe. I want problems always. Ngaho dukeya, ariko ese burya ni iyahe? Zibaho wanjye, gira uyobewe ko ari umwana wo gatumba we gahaguruswaho. Mpaguruke none se? Guhaguruka ni ngombwa koko, mabuja? Haguruka gaturika, dore uko gasa. Mpaguruke, mbabarira, nta kibazo. Imbuto z'umwana zabuze naho inyongegera yaziye, yazeregese amasahani karayamenaguye, karayamaze. Rwose mabuja, mbabarira, kwihangana ntunyuka, mbabarira, ndakwinginze. Nayiriye nta nini cyane rwose, sinabishakaga. Nari ngiye gukoropa, nkibona mu nzira rwose nashaka kwiga. Mbabarira, mbabarire. Ii, rwose uragaragaye. Ii, buri imyembe yawe. Yohereje i Kigali bashaka amafaranga. Mbabarira rwose, winyirukana nkaho niyo nariye narayimiye rwose. Mbabarira, ndakwinginze. Hagurutswa aho ngaho gatumba, uramapfukamira ndi imana yawe wanjye, gira hita utaha vuba. Ntabwo ko uravuze ngo ntayo, none se ko nta myenda nazanye? Ibyo se birandeba? Reba iyo sahani wanjye, gira. None se koko ko imenetse nabishaka, ni njyewe uyimenye koko? Ninde? Ntabwo ari uyimenye nyine, imenetse nabishaka. Ni ukuri mbabarira, ndakwinginze, ntunyirukane. Wenda reka mpfukame. Wipfukamira sindi imana, ataha wanjye, geraho toka. Reka ngusabe ikintu kimwe. Ruka vuba. Mu mwanya mbanze nsenge wenda, maze ubone kuza unyirukane. Ihangane basi, muruhushya mbanze nsenge. Ni karu kaguzwe vuba, kamvere mu rugo wakagegera tudara ko gasa. Iby'Imana ikora biradutangaza, ntawabirondora uko biri. Mana, ndagushimye kuri Imana nziza y'urukundo, Imana ishoboye, ifite imbaraga, ubutware n'ubushobozi, Imana ikomeye, ifite ubwenge budasanzwe, Imana irinda abantu bose ikabashobora. Gitare cy'amahanga, niwe wanzanye i Kigali, uzi impamvu. Ndakwinginze Gitare cy'amahanga, dore bafashe umwanzuro wo kunyirukana. Ndakwinginze kugira ngo umpe imbaraga, undengere, ubane nanjye, ukorane nanjye, reka undinde inzira zose ndi bunyuremo. Gitare cy'amahanga, Gitare cy'amahanga, ndakwinginze ngo nyiyereka mwami. Gitare cy'amahanga, nyiyereka. Urabizi nta handi ho kujya mfite, kandi waravuze ngo dusezeranye mu ibanga, ariko ugiye kudusohoza udusohoreza mu ruhame, abantu bose bakabibona. Ngwino unyiyereke, ngwino unyiyereke mwami. Daniyeli, Daniyeli, mwana wanjye, ndakugose, ndakuzengurutse, ndakuzi, ibyo ukora byose ndakureba. Ni iki kiguteye ubwoba? Ni iki kiguhangayikishije ko mari? Ndakugose, ndagukunda, nagukuye mu byaguhigaga nkuzana hano i Kigali, nuko hari ibyo nari nkuhungishije. Humura, hari icyo naguteganyirije kandi kigiye gusohora. Igikundiro ndakiguhaye n'ubwenge. Haguruka mwana wanjye, ntuzongere kurira no kuganya. Haguruka niko nkubwiye. Ndi Uwiteka Imana yawe kandi ndagukunda, ndakugose, ndi kumwe nawe by'igihe cyose. Haguruka mwana wanjye, ndakugose.